mwiza w'umutima wabaye undi si wowe utumva ubushake ufite ku gikomangoma twarakubwiye aho rero ibi byose si ukutumva kwawe kumbe waretse igikomangoma koko kumbona kizaguta mu byabo urihanagura ibititsi wowe wizize ngwino utaruzwa amazi yawe ntabwo nterura ibibindi bibiri gabanya kwirirwa nyine ndopazire mu nkuru kanare undi waretse igikomangoma ko anga kumva ntiyanze no kubona byabaze ukuntu naba naravunitse kugira ngo nzabone ubwana. Niba ari ubwana ufite umutwaro wawe, niba ari ikindi kibazo simbizi pe, njye ubu narumiwe. Njye noneho ntabwo gishaka no kunyumva, bimeze nkaho ntakibona yuko ndi nyina wawe. Reba nk'ikintu kubise ku ngore uretse nzakwereka cyasi wa kigoryi cyasi wa mahero. Mwami musanze ari kumwe na Kunduhore ikigoryi cyari kinyishe ukamaho. Ko nakubwiye neza ko igihe cyose nagiye mu butumwa ugomba gusigara uyoboye yawe. Ni iki wankoreye Imana? Dawe nta kintu kibi nigeze nkora. Bagusanze ngiye nsanze ndi kumwe n'umukunzi wanjye. ntabwo twavuganye ahangaha ko tugomba kuzabona umwana w'umwami mugenzi wanjye nk'umuntu. Ntabwo ariyo twabiganiriye wa. Ariko dawe nakubwiye ko ibyo bintu bidashoboka. Uriya mukobwa ntabwo umukunda pe, kandi nanjye mfite amahitamo yanjye. Hanyuma se urinde wo kurwanya umwanya? Ndakubaha nka data, ariko iyo bigeze ku rukundo buri wese agira amarangamutima ye. Wabyumvishe ibyo nakubwira ku mutwaro wanjye? Ndaje nkwereke, ndaje nkwereke. Nta n'isoni ugahangara ukajya kubonana n'umutindikazi hariya watinda. Nta n'isoni wigeze hano ubona ibwami baza kuhabyinira uko babonye. Ubu urabona urindeho kugira ngo wurike ubwami bwawe. Nta n'isoni. Uko wabigenza kose ugomba kurongora abaziza. Papa nkubwire nanjye aho kugira ngo ndongore uriya mukobwa naca ubugabo bwanjye nkajya kubuta muri Nyabarongo. Ndaje nkwereke kuri uriya mukobwa ntibishoboka, ntimwirwe mwigora rwose. ese we ntabwo uranapfa? Se baziza koko none raha amagambo ku kazi kwishyano nta n'isoni. ntabwo urapfa? yewe amakuru meza we uretse gato Njya kumbora. naje ijwi ryawe kumva muto. si ibintu wakoze n'ibiki?
ndavuze ngo funga uwo munwa wawe cyangwa se ngufunge ngewe ubwanjye. Wanyumvise neza? Uza amakuru meza muzaniye. Se wamuretse. Muzaniye amakuru meza agira ati ubu mama wawe yamaze gupfa. Ubu mutwe naho uciye nsigaye nkushyira ahantu nambuka nkureba. Mama wawe Mama wanjye udatuma nongera kukuramburaho ikiganza cyawe. Se wayizureka. Siko baye inyamaswa kwa Kwanza unyumvere we funga uwo muntu. Sinshaka ko hari n'abantu bakumva. Muto baziza surebe no gukora. We nakubuje kununga urutoki. Ubu ugiye gukurikiraho niba abashiki bawe shono Kunduhore hamwe na sena wowe nzakwica waramaze kunoga ufite n'imitwe yawe mu ntoki. Harya ngira ngo ibwami ngo hadutse urundi rukundo rushya. Ndabona ngo gisa ngo hari undi mukobwa akunda ngo bla bla bla. Nasoni ubu ngiye kukwereka abaziza n'ubundi wakinishije utagomba gukinisha. Nibeshye nongere kumva utaka ndakwereka. Ndahita mpindura gahunda zose. Bundi muco mutwe nawe. Bahara nani soni urukundo isi ngi wanyu mugira amashyo. Abatindi ni barota sibatana no kurota koko. Umva iwanyu mugira amashyo. Yakundeba uko akose Muto. bigize biki koko. Bigize biki? Urabona nayigize iki? Ahubwo nkubwire wowe ntuzongere kumvugiramo n'undi munsi. Wanyumvise? Cyangwa nawe nzakwereka aho ngushyira. Shingo kumbere migenzi. Komeza uryoherwa n'ubuzima sheri. Ibintu byose bimeze neza. Ibyo yakubwiye byose yakubeshya. Mama wawe ni muzima ameze neza. Mama ni muzima. Mama wawe ni na Kunduhore na sine. Yego. Wowe surindi. Ngewe zanye. Wambohora. Ugira ubwoba. Usibye. Tuzandi kumwe nawe. Ibyo yakubwiye byose ni kugutera ubwoba. None se ko mugenzi wawe afite umutima mubi wowe ukabura umuntu mwiza. Oya mwihorere ibyo ngibyo nurimbaze. Sibyo? Gusa ikintu ugomba kumenya ni kimwe. Mama wawe ni muzima, Kunduhore ameze neza. Cara, baza bicara ariko. Wambohora ku maguru. Ndanashonje niba hari amatora Yewe mwana w'umwami namubonye. Kunduhore yabaye undi wundi pe. Byararangiye nta kintu tuzamukuzayo. Oya nta kintu wabihindura kubera ko wenda gukunda yagombaga gukunda ariko nabwo yarahemutse. Kubera ko ubu ngubu isaha n'isaha batugwaho. Nako zashaka ukuntu njya kubaza abakurambere kuko ibi bintu ntago bizatugwa amahoro. Kandi reba na musaza wanjye yahise ibwami. Nako zajya kubaza abakurambere amenya ko rurarugo azarugeramo. Nkamenya se ko buzataha nkamenya se ese bakaduhindago. Kandi ikindi nawe tuza uravana vuba. Mutoni? Ndaje. Shingukayo wanshinze. Ko kagumye hari. Ese wowe ntabwo nibyo nakubwira nkakubwira ngo ibintu ntibizatugwa amahoro. Kunduhore nabonye yarabaye undi wundi. Arangije gukunda uriya mwana w'umwami. None se wabigenza tema ko Iyi nkuru rwose ntabwo yo nzi ko izadusiga amahoro. Umwami azatwirukana mu gihugu azaduca ntabwo nzi ko tuzabigenza.
Kunduhore naza tumuganirize twumve ko nibura yakumva. uramuganiriza iki ahubwo ubu ikintu gihari mwana wanjye mbona ngomba gukora ni ukuzajya kubaza abakurambere ukareba tukamenya Ucumbagira se wabaye iki mwana wanjye wabaye iki? Ubwami bari bazi bakubise gake ndi kumwe n'igikomangoma nyine baradusanga ariko narabivuze ibyo uzanzanye ariko uriya mwana w'umwami wamuretse ko mpora nkubwira ko ku mwana wanjye hanyuma se kugira ngo ubucumbagira kuba babasanganye baragukubise nyine baramutwaye nshaka kumwirukaho uragira ngo nkubure nk'uko nabuze musaza wawe uragira ngo nkubure reka rero nkubwire bikimeze kuko ngiye araharazaga ameze neza ese ameze ayo makuru wayakuye ubu nimba batangiye kujya bagutegera mu nzira bakakugira gutya undi bakaba baramujyanye ntazi yabo ikizakurikira ibi ngibi ni ibihe tundi wakikuyemo igikomangoma kutazaba urundi ugukunda mwana wanjye ko amaboko atareshya ataramukanya watuje ukagenda buke kandi reka nkubwire mwana wanjye ntago tuzumvikana muri urugo nta nubwo tuzarubanamo musaza wawe ntari namubona musaza wawe mu gihe ntari namubona uru rugo kurubanamo nge nawe ntago bizakunda ndavuze ngo nonaha mvira mu rugo ugenda ujya kunshakira ngeyo mubona aha ngaha wabigenza ute wakora iki wajya kubwira uriya muhungu w'ibwami akajya kugufasha gushakisha bambohorera umwana nimba baranamuboshye ukoresha uko ushoboye mvira oya mviraha oya rwose ntagenda azagaruka rwongeye yenda ujya kunshakira umwana oya jya kunshakira umwana genda jya kunshakira umwana ntabwo ibi bizavamo kuko n'ubundi urakomeza ugenda mfasha harya suzi kubyina mbyinira nyine maze iminsi mfite ibintu byinshi mu mutwe ndumva nshaka kuruhuka mukomeresha Shumba ntago nanze kuzi kubyina bigezaho ngaho base nabikoze neza bikoze cyane rwose mbonye ute aragerageza arakurusha burasera arakurusha ubwo rwose nibyo ntago wabeshye ya mumeze muteze tumeze neza nta kibazo rero ndumva nkumbuye Kunduhore so kubabeshya ariko si gikomo ngo uriya mukobwa Kunduhore wamuretse kuba kwira iki muhora mu mpata kureka Kunduhore namwe muba mumushaka urareka no mubatindi urareka nkubwire ikibazo suka ro mu batindi ahubwo ikibazo ni umuryango urabyumva gute sema ubu koko wanyirukanye ubona ndi bugiye ko Gisa ndamubona gute ntabwo wapfamuza ibintu Kunduhore urukora iki muri iri shyamba wenyine
Kuri Muranzi ndakuzi yendeye inshuti yawe none se kuri hano mu ishyamba wenyine inyamaswa ntabwo zikurya ese uri inshuti ya Gisa mu rwego Gisa ni inshuti yanjye gusa ni birebire ariko se banze umbwire muri iri shyamba wenyine nta muntu urimo hano uri gukora iki uri no kurira noneho byongeye mawe yanyirukanye ngo yanyirukanye kubera iki se yakwirukanye rega ndi kuzira igikomangoma Gisa kandi ibintu Gisa yarabimbwiye suri muntu cyo ku buryo Gisa kubwira ibintu byose cyane birebire Gisa ni inshuti yanjye yantoraguye mu itwikwa ry'abarozi mama wanjye ni umurozi Paul ntabwo nashaka kukuriza ukuri hangana ntabwo nashaka kukuriza ntabwo nashaka kukuriza rero nyine ni muri ubwo buryo twahuye witwa ndetse nitwa Hogoza none se uraguma muri iri shyamba wenyine ntabwo nta hantu mfite aho kujya none se waje tukajyana kureba Gisa oya ntabwo nahinguka ibwabo hasi hangare ntabwo nashaka kukuriza umva reka njye kureba Gisa mbimubwire pe kuko ibintu ntabwo nabyihanganira n'inyamaswa zishobora kukurya ubu ntabwo uba umugoye ko nzi ko nawe utoroshye reka njye kumureba aza gukure hano hantu sibyo naho genda turasubiye urabizi ugomba kumvira ibintu ababyeyi bakubwira nutabyumva urabigenza ute ibyo bintu rwose ntabwo mba mbyumva sinumva ukuntu umubyeyi ngo nubwo ari data rwose agomba kumpitiramo rero nyine abo baraguteguriye ugomba guhitamo Gisa bite mukomere yego urabizi ko Kunduhore bamwirukanye kongo iki bamwirukanye Kunduhore bamwirukanye cyane rwose Kunduhore bamwirukanye uvuga n'ukuri none se Kunduhore ari hehe Kunduhore ari hehe Kunduhore ari hehe aho davira Kunduhore ari hehe Kunduhore we Kunduhore umeze neza nta kibazo ufite kumaza ngo nta kibazo Kunduhore nari mu ishyamba we kuri hano byagenze bite wirira mama mama yakwirukanye kubera iki se yaguhoye iki kugarugara uko ngaruye Ngeyo oya reka wirira Kunduhore wirira pe kurira nta birimo Gisa singuye ni ukuri reka kurira pe Kunduhore babarira wirira sibyo babarira ihangana ikibazo cyawe ndagikemura mama sibyo ngaho tuza tuganire Gisa reka tube tujyanye nyine ngo nimugende ibindi turabikemura ahubwo urakoze niko umva mbwira ikintu kimwe ibirori by'ibwami birarimbanyije kandi urabizi ko nakubwiye ko ariho Ngeyo azabohokera sinabikubwiye ibyo rero nibimara kuba nzahita mbacikisha mwambuka uruzi ngiye nzagusangayo dukomeze imishinga yacu ishyanga kandi nanone Gisa oya humura so nkunda so nyizera humura Ngeyo ikibazo cyanjye kirakemuka ngaho tuza sibyo ndagukunda mwamikazi rero umwanzuro uhari ni uko ibirori birasoza Ngeyo tumuciye umutwe natemera ibyo tumusaba nibyo rwose mutware wanjye bino bintu birashaka gutukisha izina ryacu cyane barimo barashaka kuntwara ubwabo
bamuca umutwe wenda nkeneye kubanzanira Ngeyo hano nkeneye kubanzanira Ngeyo hano nibyo mutware wanjye ngomba bamuca umutwe kandi ndagushyigikiye rwose mutware wanjye muhambura amaboko Acha. Ngeyo. ndabumva nyagasani. Waje ibwami ngo wohere ku bwami bwa? Ubwo nabikora nyagasani. Nimba utabikora ndagusaba kwicwa urahitamo kwica nyoko Kunduhore ukaguma ibwami. Ntabwo nabasuzugura nyagasani, ariko amaraso yanjye ntabwo nakwemera kumena amaraso yawe. Hakorwa ugushaka kwanjye ntihakorwa ukwanjye nyagasani. Uracyafatanyije na bariya bagamba? Shirwa umutwe mutware wanjye, yanaturaguriye amakuru y'ibinyoma. Uzi bwami kugira ngo wore ku bwami bwanjye, umusubiza aho yarari. Baraje baguca umutwe vuba. Ngeyo. Umeze ute? Baranashonje ntabwo yaruka kurya. Gerageza byuka tugende. Byuka tugende. Ngeyo sushonje. Ihangane tugende. Ariko mwaribonye we, reka nze mbereke icyo gukora. Baziza kuki uhora wivanga muri gahunda zanjye n'ukubera iki?